byabo kunzi badiruki mwese wo muhirereye mugira amahoro y'Imana reka nangire mbashimira byimazeyo uburyo mukomeza kutugirira icyizere mutugezaho ubutumwa bwanyu ku bibazo bitandukanye muhura nabyo maze natwe tukabakorera ubuvugizi kubo bireba uyu munsi turabagezaho ikibazo cy'abaturage bahora binubira ko babakiwe poste de santé ariko zikaba zidakora bakavuga ko zafunze kuko bazana ba rwiyemezamirimo kuzikoreramo bagakora igihe gito bagahita bakinga imiryango bakunzi bacu mwakunze kubona inkuru nyinshi ku binyamakuru bitandukanye zivuga ikibazo cy'abaturage bakora ingendo ndende bakajya kwivuriza kure kandi barubakiwe amavuriro muti ikibazo giteye gite Minisiteri y'ubuzima n'abafatanyabikorwa batandukanye bubatse mu duce dutandukanye tw'igihugu poste de santé bagamaje kwegereza ubuvuzi bw'ibanze abaturage aya ma poste de santé bayashyira mu maboko ya ba rwiyemezamirimo ngo bajye bayakoresha abaturage baza kuyivurizamo benshi baba bafite mituelle de santé kandi muzi ko ari ikorana na RSSB akaba igomba kugeza ubu kwishyura amafaranga bishyuriwe kuri mituelle baciwe RSSB kugeza ubu ntiyubahirije inshingano kuko babambura bakagura amafaranga yo kugura imiti n'ibindi bikenerwa na poste de santé bagahitamo gufunga imiryango nshuti za Deroc wabyumva yatekereza ko ari amakabya nkuru nyamara bimaze kuba icyorezo reka tubabwire hamwe namwe abaturage badutabaje nk'urugero mu ntara y'amajyepfo hari abaturage bagowe no kubona hafi serivisi zo kwivuriza kubera kw'amavuriro mato poste de santé bivurizagamo zitagikora ba rwiyemezamirimo bazicungaga bagaragaje ko batumvikanye n'ikigo cy'ubwiteganyirize RSSB mu myishyurire bityo bagakorera mu gihombo nko mu murenge wa Mukindo hari poste de santé eshatu zihari imwe gusa n'isigaye ikora nabwo haza abakozi bo mu kigo nderabuzima cya Kibaya abagana aya mavuriro y'ibanze afunze bavuga ko yari bafatiye runini none bongeye gukora ingendo bagana ibigo nderabuzima umuyobozi wa centre de santé ya Kibaya Niyongana Théogène ibarizwamo izi poste de santé mu murenge wa Mukindo avuga ko aba rwiyemezamirimo bahagarika gutanga izi service kuko bagira ibibazo mu kwishyuza amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé mu kigo cy'ubwiteganyirize RSSB mu murenge wa Mukindo kuri poste de santé eshatu zihari imwe gusa n'isigaye ikora nabwo haza abakozi bo mu kigo nderabuzima cya Kibaye abaganaga aya mavuriro y'ibanze afunze bavuga ko yari abafatiye runini none bongeye gukora ingendo bagana ibigo nderabuzima sinzi ukuntu rero byaje kugenda kugira ngo bahagarare ariko biratubangamiye kuko turakubita urugendo ndetse n'umuntu akaba yaremba kandi byari ngombwa kugira ngo bamwakire mwara nyine yafashwe ahinda umuriro ubwo ngubwo ejo nimugoroba mbajije hano ko bavura sanga ntibakivura ubwo nibwo kumuzindukana mu gitondo mujyana ku kigo nderabuzima ntagiye nyine basanga barwaye malaria bamuha imiti ariko iyo hano baba bavura ntabwo mba narinze kujya kuri kigo nderabuzima hano mba naje bakamuha imiti bakamuvura agakira ba rwiyemezamirimo baya mavuriro mato yafunze ntibemeye ko tubafata amajwi ndetse n'amashusho gusa umuyobozi wa centre de santé ya Kibayi Niyongana Théogène ibarizwamo izi poste de santé mu murenge wa Mukindo avuga ko aba ba rwiyemezamirimo bahagarika gutanga service kuko bagira ibibazo mu kwishyuza amafaranga ya mituelle mu kigo cy'ubwiteganyirize RSSB atanga urugero kuri fakture y'ibihumbi 800 yatanzwe n'umwe muri ba rwiyemezamirimo akishyurwa ibihumbi 170 gusa ikibazo rero kivukamo usanga abo bakozi b'ubwisungane mu kwivuza bavuga yuko ngo nk'umuntu yabonye imiti itari ngombwa imiti idahuye n'uburwayi yari afite ibyo ngibyo agahita bikata ibyo bigahita byinjiza mu gihombo kuyemeza mirimo agahitamo kubihagarika ndumva niba mbyibuka neza nka poste de santé mu Gatunda yarigeze gutanga fakture y'ihari y'ibihumbi 800 bamusigiramo ibihumbi 170 gusa ndumva byarabaye nk'inshuro eshatenye abona yuko ibyo byose bigoranye ahitamo kubihagarika mu karere ka Huye ho nubwo kuri poste de santé 34 zihari nta yafunze imiryango hari abazikoreramo nabo bavuga ko RSSB ibashyiraho amananiza mu gihe bishyuza amafaranga ku buryo nabo igihe gishobora kuzagera bagafunga imiryango bajya kwishyuza ngo barakoze nka pansema bakubwira ko wapfukiye abantu benshi kandi wararanguye ibikoresho bifite ufite ibyangombwa byose bituma ukoreza pansema ako bakazi kataka kubwira ko wakoze pansema nyinshi bityo rero bigakwishyura mu gihombo wajya kwishyuza amafaranga ugasanga aguhaye amafaranga asa no kugenera atakwereka uburyo yagukase akubwira ko nuba
ujuriye usubira kurekarama ka contre verification kandi contre verification bakubwira ko neza nubundi zaza ibushira munsi yayo bari bagusigiye wareba kugira ngo usubire munsi yayo bagusigiye ukabyihoro gafata yubonye bagasa nabakugenera bikazagira igihe gushira mu gihombo bikarangira ufunze Amerika gisagara kose habaruwe poste de santé 47 zitarimo gukora zose ni 7 kubera iyi mikoranire na barwemeza mirimo umuyobozi wungirije w'akarere ushinzwe imibereho myiza y'abaturage nawe agaruka kuri uko kutumvikana hagati ya RSSB na ba rwiyemezamirimo mu kwishyura ikiguzi cya serivisi iba yatanzwe saha mu majyepfo gusa havugwa iki kibazo kuno muri Musanze hari poste de sante yubatswe mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze abaturage bo muri aka kagari babwiye umunyamakuru wacu ko bakoresha amasaha asanga 3 bagiye kwivuza mu kigo nderabuzima cya Bisate abandi bakerekeza mu murenge wa Shingiro mu gihe bumvaga ko bagiye kuruhuka izo ngendo aba baturage bavuga ko babazwa no kureba inyubako iba iri imbere yabo idakora kandi bari bizeye ko ibije kubakuriraho urwo rugendo ariko ngo siko byagenze kuko bavuga ko ari agahinda gakabije cyane cyane nk'ababyeyi batwite kugira ngo bazagere kwa muganga bigoranye ikindi nk'iy'abana barwaye biragora cyane kubageza kwa muganga bakibaza niba ubuyobozi batazi iyo nzu bubatse aho nicyo bwayubakiye aba baturage bavuga ko babuze uwo babaza ku bijyanye n'iyo nyubako bashyizeho idafite ikibamariye bakunzi ba The Rock si ubwa mbere humvikanye inyubako za leta ziba zubatse ariko ugasanga ntizikora icyo zagenewe kandi zaranatwaye akayabo k'amafaranga menshi imuntu akibaza igihombo wabatera leta ese izi nyubako ziba zubatswe koko zije gukemura iki kibazo cyangwa uburyo bwo kwinjiza amafaranga bakabyita gukemura ibibazo ubu kandi ntihafatwa icyemezo cyo kuzikuriramo zizongera zitwara kandi kayabo kuko zisana no kuzivugurura ikindi giteye urujijo ni igihe poste de sante irimo ibikoresho byose bikenewe byo kuvura ubu nabyo byarangiritse mwibaze namwe ibikoresho bimaze imyaka 2 bidakora ubu byose byarangiritse ibi nabyo ni ibindi bihombo kuri leta ibigira ndetse n'abaturage aba ni bamwe mu baturiye poste de sante bagaragaza agahinda batewe ni poste de sante iri kwangirika irimo ibikoresho ariko ikaba nta kibamari kuba ngo urugero ngiye kuguha nkwite kwipimisha ni Bisate amasaha 2 ari kurengaho n'iminota waba ugize uti ngiye hafi ni Shingiro Kinigi naho uri kubona ni Mbare naho ni kure twabonye rero babyubatse turishima cyane tuti baraturuhuriye habaga nk'igihe umwana agwaye umusonga nijoro kugenda ukabona n'urugendo rurerure tubonye batwegereje ivuriro tuti menza natwe badutekerejeho ariko twarategereje amasaha yaheze mu kirere bari bavuze ngo barabitaha mu kwa 8 turategereza turaheba bamwe baraduhamagara ngo dukore n'umuganda dukore umuganda tuzi ngo bagiye gutaha barongera bati ni mu kwa 12 twarategereje amasaha yaheze mu kirere twari dufite umuganga watworoherezaga akoreraga Kabazungu yakoranaga na mituweli igihe kigeze irahagarara abaho biba nk'aho yigenga niba yarabonye nta n'abakiriya ari kubona yibonera akazi ubona we yaraturuhuriraga umwana yarwara nijoro ukaja kumushaka akaguha ubufasha bw'ibanze nane ndikumva mwadukorera ubuvugizi gusiragira tuja gushaka iyo hirya wenda bakareba uburyo badufungurira bino bitaro byaba byiza ese byigeze bikora cyane neka nta birakora nta n'umunsi umubyeze bifungura oya nta bigeze kuza kubitaha se nta bari babitaha twarategereje twarahebye gihe cyose ubuyobozi rero urumva bwakora iki icyo ndigusaba ubuyobozi ndumva bwadukorera ubuvugizi bakaza kudufungurira abenshi babyarira mu nzira bakagerayo banahorewe kugira ngo babasukure bikabarusha kuko imyaka 2 ni myinshi karere ka Musanze intara y'Amajyaruguru ubundi twabo kwivuza kwa hano tuja mu kibaya tukaja mu Kinigi tukaja muri Bisate rugenda rukaba tubona rurerure cyabaye ngombwa leta idutekerezaho iravuga ngo wenda mu mudugudu wa Bihinga
abaturage bajya kwivuza bibagoye katubane tubake porte de sante kabazungu barayubatse nk'ako abaturage turishima tuva tukaba twegereje ibitoro hafi twakuja kure gusindagira bibaye byiza kuba tugeje ibitoro iwacu ikibazo twarabyishimiye bigeze inyuma amava ati kwa bikozwe twabonye n'inyungu zacu nk'abaturage twabonye ibikoresho babizanye bigenewe mu iyi nzu turavuga ati nyuma y'icyumweru kimwe inzu iraba iri gukora twarategereje ko abaganga bazaza abaganga turababura impamvu tutabona urukingo ni uko nta bitaro bitwegereye dufite ibitaro bitwegereye kuboneza byaba byiza kwikingiza byaba byiza nta kintu kibi cyatubera kibi ariko ikintu tubura twewe n'ibi ni ibitaro badufashe baduhe ibitaro baduhe umuhanda amazi turayafite umuriro turawufite iki turi kubasaba ni ibitaro n'umuhanda kuva hano kugera kuri nesi umanitse umuhanda ukagenda kugera kuri nesi ni ikibazo kuva hano kugera mu Kinigi naho ni ikibazo twifuza ko uyu muhanda wawe udukorera neza n'ibitaro bikavugururwa ubu ntabwo abaturage tukabaho neza nta kindi nko kuva hano kujya mu kibaya ukudukoresha isaha n'igice twavaha no kujya mu Kinigi tukoresha amasaha isaha n'igice twavaha no kujya muri bisate tukagenda amasaha abiri kumva ikintu kibazo ikintu cya kabiri ikintu mbona badufasha batwegereza ibitaro ibi ngibi hari igihe umudamu afatwa nijoro ku mujara wa mujara agasanga umugore abyariye mu nzira bitari ngombwa wagera ku bitaro ngo ni amahane ngo gimbaraje imbere y'igihe twabuze amaherezo yaho bavuye ngo ngongo umuntu watsindiye isoko yajya nyuma yumvikana uwatsindiye isoko amafaranga bagomba kumuha leta yanze kuyamuha arangije ibikoresho arava ngo abisubizeyo twategereje ubona inzira ifungurwa biranga kugeza na n'ubu bakunzi bacu bamaze kwiyumvira uburyo aba baturage bakeneye kwegereza ibikorwa remezo kandi ko kubana nabikeneye kuko ntibakeneye kubona inyubako zidakora niba leta idashoboye ntibiha bikorera ku giti cyabo babashe gufasha abaturage kuko niba bu poste de sante irimo ibikoresho byose ntabwo byumvikana ukuntu idakora yaratwaye akayabo leta ibi ni bimwe mu bibazo byagaragajwe na raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta y'umwaka wa 2021 aho ibigo bimwe byatawe gukoresha nabi umutungo wa leta cyangwa kuwusesagura nyuma yo gusesengura iyi raporo no kubariza mu ruhame inzego zarebwaga n'iki kibazo ku ya 7/2022 paka yamurikiye inteko rusange umutwe w'abadepite uko icyo gikorwa cyagenze mu myanzuro ya paka yafashe harimo no gusaba inzego zitandukanye kugira icyo zikora ngo amakosa akabije agaragaye abashe gukurikiranwa no gushakirwa ibisubizo by'ibi bibazo bibangamira ishyirwa mu bikorwa by'imishinga ifitiye inyungu rubanda hari intero dukunze kumva abayobozi bakunda gukoresha igira iti umuturage ku isonga iyi ntero ikunze gukoreshwa na benshi mu bayobozi gusa abantu bakaba basigaye bibaza ngo ni ku isonga ry'iki muri iyi nkuru nubwo tuvuze RSSB mu by'ukuri ni umuco ukunze kuranga zimwe mu nzego za leta iyo hageze kwishyurwa imirimo bakorewe cyangwa kwishyura ibikoresho bahawe ni kenshi mwagiye mwumva abaturage bagiye bubaka ibikorwa remezo bikarangira bahombye kubera ko batinda kwishyura banki kasagira naho ibatereza cyamunara ubu si imikorere yo kurata imihigo wageza he kandi wambuye abantu murumva atari ugusenya ubushize twakoze ikiganiro ku bayobozi bakora uko bashoboye iyo umukuru w'igihugu yagiye gusura ahantu ngo abaturage bafite ibibazo bibagushamo ntibashobore kugera imbere ngo babibaze muri make ni nk'ibi babasha guhisha abanyarwanda aho bavuga amaposte de sante yubatswe nyamara bagashaka guhisha ko aya maposte de sante akinga imiryango buri munsi kubera kwishyurwa nabi bakunzi ba de rock reka turangize iyi nkuru twisabira abayobozi ba RSSB kwibuka ko bacunga iby'abaturage cyangwa ibya rubanda ko bakwiye kububaha ku ntumwa za rubanda aho ari bo badepite n'abasena tukabibutsa ko iyo uhagarariye umuntu ugomba gucishamo ugasubira aho wamusanze
wiyamamaza ukamubaza uko ameze cyangwa se mujye mwiyamamariza muri Kigali kuko ari byo bibazo mumenye. Reka ndangize mbashimira nanone nanabashishikariza gukomeza kutugezaho akarengane muhura nako kugira ngo tugasangize abadukurikira. Ndetse turabizi ko abayobozi ba Leta ya Kigali ko bakurikirana izi nkuru zacu naho tukaba tubasaba ko bakora ibishoboka bagakemura ibibazo hakwirwa bakurikirana baduhaye amakuru. Mukomeze kutugezaho intabaza zanyu tuzisangize Abanyarwanda kugeza ubwo ibibazo byanyu bizagira ku bashobora kubikemura. Kuba atarakora subscribe turabakangura kuyikora kugira ngo uko dukizeho ikiganiro muhite mubibona. Tukabasaba kandi kubisangiza n'abandi kugira ngo amajwi y'abaturage bababaye igere kuri benshi barusheho no kubona ibisubizo byayo. Naho comment ku biganiro tuba twabasangije nazo turazikeneye kugira ngo dukomeze kurushaho kubagezaho ibiganiro mwifuza. Wifuza kutugezaho igitekerezo watwandikira kuri email yacu ni delocurutare@gmail.com. Njye nari Mugisha Gisele naho utaha Imana ikomeze barinde.